Ni ibisanzwe mu buzima duhura nabwo bwa buri munsi. Habaho umwijima n'umucyo, hakabaho igihe cy'umubabaro n'igihe cy'ibyishimo. Nguko uko mama Lewis yaje guhinduka umuntu mwiza mu gihe kirekire ari umuntu mubi ndetse utifuriza abana be byiza. Aka kanya tuvugana niwe muntu w'intangarugero ubu twafatiraho urugero, kugeza ubwiwe na Nana batangiye kuba bashimagiza Alice ndetse bavuga ibyiza bye. Mu gihe cyashize barabonaga ari umukobwa mubi ufite ikimwaro ahantu hose. Ubu ngubu ni umwana udafite aho amwaye habe na gatoya. Ibirenze ibyo ngibyo, umusaraba wo yari yikoreye mu guhanganira umukobwa nka Tricia, uyu munsi bije kurangira umusaraba wa Tricia urambitse hasi, arangije agerekaho amagambo avuga ngo buri mwana kwa nyina, buri mubyeyi arize uwo yabyaye. Muri rusange, Tricia ikibazo cye kirebe nyina, na mama Lewis areba iby'abana be. Uko niko byahoze, umubyeyi akurikirana ibyo mu rugo rwe. Mu by'ukuri, reka tuvuge ko Lewis uyu munsi ari umunyamahirwe uhambaye kimwe na Alice, kuko urukundo rwabo ntabwo bigeze babumba bisenyuka, ahubwo igihe kirageze ngo bubake ruhame. Gusa impande ya Tricia ndetse na Dani ho ni ibibazo, ni ibindi bindi, basa naho bari mu myiryo idashira, kandi ukwicuza gushobora kubatindira cyangwa se kukababangukira, ntawamenya. Reka tureke kubatega iminsi. Gusa icyo tuzi cyo ni kimwe, nuko Tricia uyu munsi agifite imitego ihambaye nyuma y'uko uwo tuzi nka Nana asohoka muri ofisi yarakaye bitewe n'uko yari amaze guhuriramo na Dani. Ni nyuma y'uko nanone Tricia amusobanurira ko urukundo rwe rwamusanze, nta kundi yari kubigenza, hanyuma Nana arabyakira. Uratekereza iki ku ntambara y'ubutita igiye kuzavuka nyuma y'uko mama wa Tricia amenya ukuri kw'ibyabaye byose, mu gihe yari yiteze ko mama wa Lewis agiye kuba wa mwana we? Ese mama wa Tricia azakora iki? Tricia we azabigenza ate? Yabwira mama we ko yahinduye umufiancé ndetse ateganya no kubana nawe vuba byihuse. Ese ubundi aka kanya tuvuge ko wenda ari ibanga, bazabigira ibanga kugeza ryari? Reka twibaze iki kibazo, tunavuga tuti episode ikurikira ituzanira igisubizo vuba kandi cyiza kinatyaye kuruta uko twebwe tubitekereza. Mwebwe mukunda iyi channel cyangwa se mudukunda, mukomeze kudukorera like, comment na subscribe with share. Murakoze, turi kumwe gatanu ku kandi.